basi singende nta nubwo nazana bivuga temo na kandi nago arya jyonye jamba renga mba natego. Okay, so ari kandi ngo niyange ngera mama kwe niyo tumye tanye uko azongera gutuka mukuru wawe nkabyumva. Basore muri tayari? Turi tayari boss. Muri tayari? Turi tayari kabisa. Uhize ko yubitse umutwe. Umva musore. Ugiye gufata uriya muziko. Uhereze uyu musore. Awujyane kugeza ejo nimugoroba. Uzayo wageze kuri banyirawo. Boss, iyi nsi bikanze gukorana natwe. Ngo? Uyu musore yanze gukorana natwe. Musore niko bimeze? Rwose ntabwo nari nzi ko ari kariya kazi. Akahe nari nzi ko ari ibintu byo gukoropa nkahuza n'imodoka byo kujya hanze. Sinakuzanye hano umbwira ko akazi kose ugashoboye? Umbwira ko ibintu byose wabishobora? Ntabwo nari nzi ko ari ibintu byo kujyana amafaranga hanze. None se musore ibintu byo gukoropa no koza imodoka hano bizanye mo gute? Eh? Suri kubona uyu muntu koko yashobora akazi kacu koko. Ndebe ukuntu abarebye. Rwose utazamfata. Njye nakuzanye hano mbwira ngo ushobora akazi kose. None utangiye kwivugishwa ibyo gukoropa, ibyo koza imodoka. Hanzwe hano nabuze abakozi bakora ibyo. Ntabwo byumvikana. Yabaga buriya nta nubwo ndarenga muri iki gihugu. Ubwo rero kujya hanze byanye amafaranga atemewe. Ibyo bisaba iki? Tuzamfata rwose. Kugenda n'imodoka ugasohoza umuzigo wanjye ukaweza ba nyirawo. Njya mbibona no mu mafilimi yo bafasha ukuntu babagenza rwose. Erega boss. Bakumbeba. Kuko iyi ngiyi niyo ujya kubona ukabona ejo bundi isi duteza na polisi. Ako ushaka kuzapfa ukize? Si kuzapfa udakize? Bashobora kunyica ntanayariye. Sibaho siko gisuku. Ikintu wagiye akazi kikanga kugakora. Gusa mubishatse nabashakira wenda undi. Sibaho. Ibyo bigambo bikura he? Wagakora. Wazamuje gukora iki ko wambwira ko akazi kose ugashoboye? None ugeze hano utangiye kwivuga uvuga ngo baza n'abandi. Abandi se narabagutumye. Naguhisemo nyowe ko nshoboye akazi. Kandi ko nawe wari nyibwire ko ushoboye akazi. Bose, reka ninitake kabisa. Ubu yamaze iki cyangwa azimarira iki? Cyangwa muri business yacu yadufasha iki uyu? Basi se ngende nta nubwo nazana bivuga. Ceceka kareka ntigendere. Niko sha ore kugende. Njye nakuzanye hano umbwira ko ushoboye akazi kose. Ntutangiye kuvuga ngo akazi ntabwo ushoboye. Uragenda ujya he kuri wanyemereka ushoboye akazi bite byawe? Abantu nabibwira njyewe ndetse ntigendere. Wabibwira? Hano se wahazanywe n'amagambo byo kuvuga gusa? Vuga idahiri ujya he? Washikamye ugakora akazi naguhamagariye? Ntabwo nakemera. Ubundi wanyu ni hehe? Aba bashinzwe gukora iki koko muri iki gihugu adashoboye akazi? Boss. Basi se ngende. Ugenda ujya he? Kagenda iyo wanzwe. Nta n'isoni? Kuzane mu kazi kanjye nurangiza ngo ntabwo ugashoboye? Boss, reka tureke imbeba kabisa. Ngaho genda. Ngaho ubwizimarire. Genda shaka. Genda kabisa. Nsohoka ku gasuku.
boss uraka imbibi dutengushye kabisa ubwo nanjye rero reka ntahe mbeze nshakishe dushaka abantu bashoboye kabisa batazateza abantu Karim cyoretse kugenda umva icyo ugiye kunkura nona urumva cyane rwose je nfatire iriya modoka ukurikira kirya kigurye uhita ukura umwanda mu nzira kuburyo bazabibona bose cyangwa bazakeka ko ari impanuka yabiteye urabyumva ewa nkuko bitegetse boze genda uhita ubikora sawo turi kumwe kabisa sawo ngambira rero ikintu waronzaniye hano umva se hari ibintu we nakuzaniye ibiki se umva nubibona abizi neza ko ewa ni ibintu byatari sinzi ikintu uri bubyakira ko birarenze kabisa sireba se atanansi gendire ibyo ntabwo bihagije hari nibindi Temu na kandi nago ari rya joni. Jamba renga mbana tegu. Anchira umba subizi kuno kwemera umba utuze nyine. Umba ahubwo. Na urajya. Umba turasangira twungurana ibitekerezo sibyo. Subizi. Sawe. Umba kizana igikapu mwere. Nchungkungi ya budi ya Nganza na hanu Meri Narina abicheche Rekurabizi Kakao nanu boga sana kanji Atkung Wa menzi Mjewa ndi mubi junyi zeri Swanses Mbala ate kuroji Akanji kwa laka ngoneru aya mwa ariko reka numbe nakuntu wasengera umuntu ikintu tumvije kuntu kimeze ana onyisho baretse riko mbase wa kintu ngufite dire dire meze tere nuna muke kinyi kaje azabale mande mandazi naji Mbachachi dadi, nga mandazi na jiri, fuguti. Ngenza agenda nirudi. Kantine yose ngenza ata nirangura, wichare mudi, unahagi. Mkwale? Ya diri ndariko zinena. Sonzi, nga gunzi na mreka lasa nujunye, sujunye zeli. Awe liyena. Sha. Sha, ariko sinemele. Yodiri na ayikoze kabisa. Yodiri. Ahubwo mbwira ngo ni iyi urabona uriya mujama mushyashya mu kigo waje yari akira akira nayo amaga noneho rero uriya mujama ikintu ugiye kuzankura ko turi inshuti aramukunze wa kintu hari baje Yani we jumbi we cyukeneye muri ya dirye ubona bitari kugenda neza kituzunde Yani aho ile ya dirye ngiye ko ntugiye kubigenda umva se wakintu so ujye ubona umwana yani umva naramubonye yambarane no mubakire ere ya mwana ugomba no kumukunda umva nge ndamukunda nge nagiye umunterete rega umwumvisha buryo ki nta kintu yamburana ngomba ngiye kumugushakira ukamuterete
kono kamubwira wa kintu oya ngenza yamwinje gake gake nk'abajam nutabikora oya ngomba kubikora naye mandazi yanjuri oya ubwo diro uvuga ngo ahubwo ndi niryare umva se wewe uramukubigiyemo bigakunda kiracyana nicyo mubakire kantina singe nzagenda nkubita ikofi hasi yego rate uriya mwana numu wakirenge naramubonye ubwo rero gahunda ni iyihe ngiye ngomba kumugutiretera ndumva naho tugeze sibyo tukagenda oya dukomeze hano ikizima diro yanjye asiri kumva ndi gukubeshya uranze nahita nkwica aha ntabwo nabikora tunywa gake wagwana ase wowe yidiro ngiye gukora ukore dakaze tugende tugende ugomba kubinywera ariko rwose kwiga gutya namwe bizatuma nsindwa reba nk'ubu sinagiye ku ishuri ubu si iby'abandi bize nge nzabifata gute isomo rya nshira mwana wanjye tuza sibyo ugiye ngiye kujya nyakorera nyaguha amafaranga ujye ku ishuri noneho turwane intambara yo kugira ngo uteye kuyamukuraho yego rata mama aho ndanakwikundira hato reke cya papa gicugome mama ndagukunda nuko mwana wanjye sibyo reka nanjye narakubyaye aba agomba kukwita nk'umubyeyi mama nta kibazo mama ngaho niza telefone mbe nigiriye kuri whatsapp urabizi mwana wanjye ntacyo nakwima mama yarakoze reka nanjye mbe nigiriye mu bintu rero reka nanjye mwana wanjye nigiriye mu mirimo turaza gusubira sibyo mama nta kibazo sawa Asi mi kwa juu kwenye jimu chuma kwe. Ni chuno sekute, kwa nguvu tete. Hii tu tununu tu kwa bana biga primary na garibu jimu garibu jamani. Primary sekute, sekuwa wifi shoga tawe ni nne. Ni zina tange nyine ko nakubonye uri kumwe n'aba basista mwigana oya shagize umbwire dutane nuko enda kwinge yewe ngenza nkufate nkubwire ngo va dutane oya wagize ukambwira ati mika dutaye gutyo ntabirenze ya ni nuko nandi birenze pe okay no no ngongo bungere kamubwire nako nzaje nza kukubwira ahubwo n'uje ubona amasaha yo gutageze ugize dutane basi nyine reka nge nza ku muryango wa klase yawe nyine wenda igihe basona firimbi kivuga nza nkureba ahubwo igihe bagisona ujye uhituza dutahe kuko nsohoka n'aha ntabwo nsohoka njya ahandi hantu okay waretse se tugaca kuri kantine nkakugurira amata oya sha reka nkubwire pe uyu munsi mfite gutaha kare nkajya mu rugo kuko mfite ibintu ngomba gukora gukora yikiza nta mpamvu rero yo guca kudukantine oya sha byumve ni ibintu biri simple biri kumva kandi birenze tujyane nkugurira amata reka nkubwire rero sibyo ntabwo nakubwira wenda ngo ndagusuzuguye ariko mu rugo ibintu byose biba bihari nkumva na buri kimwe cyose basi ndabikorere njyewe sha uri kungora pe ni ukuri ko imana ngiye sinjya n'aha ngo nahire mu nzira njye ngera hirya no hino nahira mu rugo sha ni ukuri nyumva wenda nyine basi hangane ntabwo ndabikora sibyo aho kugira ngo ngumye nkutinze basi yaniba bimwe oya na mva mika reka nkubwire sibyo reka dutahe mani uri kubona n'amasaha yagize ngenda nashonje rega ntabwo uzi ko babaye nyine duce kuri kantine nkugura amata sibyo byiza kari akahunga ko hariya na kama oya nanone amata ya hariya ntabwo nyizera ayo mu rugo niyo meza iwanyu ako nayo nkugurije ntabwo ok ngaho reka tubirekere ntabwo ngera oya fani mwumve ako nakumvise kandi nanakubwiye ntabwo ugiye nshobora kujya kuri kantine oke sawa nyine niba utabyumva nta kintu narenzaho gusa nyine
Nese undi nu kubinkorera n'ukuganira gusa ushaka ko tuca kuri kantine tukaganira. Cyako tuganira birambuye nyine. Pano n'ibyo byegura ku ishuri ngo pisi umusa pisi dada wajyana byo nshaka. Ushaka tuganira. Umva rero inzira nziza yatuma tuganira. Suko twajya hariya kuri kantine. Kuko kuri kantine ntabwo ari twebwe gusa tuba turiyo. Haba hari n'abandi bantu benshi. Ariko ubu ngubu ufashe umwanzuro. Buretse se mubwire. Uzaze kunsura mu rugo. Wow, ibyo ndabikunze ndumva ari byiza. Byaritse. Kabisa uzashaka umwanya nyine tutari ku masomo uze mu rugo unsure. Ubwo weekend. Nta kibazo. Muri weekend nzaza. Nzaguhamagara mubwire isandi wangerera. Uzamuhamagara kuki se wa? Mfite nimero yawe nge nzaguhamagara. Nimara kuguhamagara mubwire. Siko ntabyo nari nzi ko nimero yanjye uyifite. Ninde wayiguhaye? Umva nge ndayifite yane nuko ndayifite. Kandi telefone bazayitwara sha. Animateri uramwiyo. Reka reka animateri se yayikura he. Nanjye aka gatoroshi kanjye mba nahagatsinze hano kuri. Se kubera icyo uzana agatoroshi ku ishuri. Ubu se njyanye telefone nkingi bakayiba nazongera kuyibona. Ibyo nta muntu wayiba kandi niyo bayiba narara ngo uzine. Ntabwo murayafite menshi. Rero no mu rugo kugira ngo bakugurire telefone sha biba byakomeye. Okay, rero reka ngende ubwo ngubwo gahunda niyo ngiyo yo kuzaza kunsura gusa utazaca mu mihana ahantu kurebe uzaze nyine mu rugo. Okay, so hari Mwana wanjye ko nkure bukanshisha ifarangu rirutishije kwiga uraruwe n'iraha ry'abagabo ubona amahereza arayahe ite kuntera agahinda intimba yuzuye umutima rugozi Chunga chunga mukabande hagati misozi Se kwanjije waraye he zamuka sefu zamuka zamuka sinje wakubona zamuka ndavuze ngo zamuka yo ntaga bambwira zamuka yo akorewa mwebe numuwe ibiki se mika zamuka yo zamuka yo zamuka zamuka niko mubwira Zamuka, zamuka ya. Umbwira hano waraye. Hitagara hano vuba. Reba hano ntagara wambwira. Waraye hemika. Mama naraye kwa muganga. Waraye kwa muganga warugwaye se. Wari wabaye. Mama ejo turi gutaha umunyeshuri twigana yakozaga isida. Nuko ndamujyana kwa muganga bibangombwa ko ndara. Subwo urumva nari gukora iki ko? Eh, kubera rero umunyeshuri mwiza no wamujyanye kwa muganga kuki abandi batamujyanye. Ariko mama ni inshuti yanjye. Umva nkubwire yamaze nubwo ari inshuti yawe umva nkubwire ubyumva byiteho uri kunyumva Mika umaje kunanira ngiye unyumve uri kunyumva mama nta nubwo nananiranye ubuse ni igikimba nakoze kuba naraye ku mwana kwa muganga urumva hari ikintu kibi nakoze cyangwa hari mu bitaro niyo bari bagwaje narindwaje uwo mwana warugwaje uwo mwana ni wowe babonye ugomba kujya kwa muganga kuki abandi banyeshuri bambwiye ngo watashe ariko ntago bazaho wanyuze mama bakubeshye nge nagiye kwa muganga ndara ku mwana Mika umva nkubwire mbabarira ntongere kumbeshya mbabarira ntongere kumbeshya mama nago nkubeshya mama nago nkubeshya Mika ejo bundi wambwiye ngo iki none urongeye ufashe gahunda yo kumbeshya ngo wagiye kwa muganga mama naraye kwa muganga ase umwana ubwo nyizera mama nukuri ndarambiwe pe nimba mwagize impanuka nta telefone ufite kuki utahise umpamagara ariko mama wagishyira mu gaciro niba twe turi kwiruka nga dutabara ubuzima bw'umwana urumva nari kwibuka gufata telefone ngo njye guhamagara mama mubwire ko ntari buze ariko ibaze ari nk'umuntu nawe muri kumwe agakora gisida ubu wakibuka kumpamagara ngo mwana wanjye sindi bute mama nawe gishyira mu gaciro pe kandi ibintu ndanabirambiwe ndabirambiwe mwana se mikareka nkubaze ijoro ryose mwari muri kumugwaye
nanjye telefone naguhamagara nikopoze. Telefone yawe nikopoze. Eh? Nukuvuga kuko telefone yawe nayo yakoze impanuka, nayo yari mu mpanuka. Eh? Mama ntarezo zari zarahantu narindi rwose mbabarira. Papa si. Kigo gitsina kibuje kuza kumpamaga kuri telefone. Si telefone ntagara yo bakiniraho dire. Kampfante kucitaba. Allo? Bite bite. Sinakubuje kumpamaga kuri telefone koko? Nakubwiye ki telefone atayo bakiniraho dire. None numwe kumpamaga kuri telefone. Reka nkwereke icyo ugiye gukora rero. Ya yindi ngiye kuyishyiraho urimo kubyumva abariyo uhamagara abariyo dukiniraho dire reka nyishyireho rero akabari byo gikora uwo kukidanta nahamagara sa uwo bari iki gihe batumva ko cyazageza y'umuntu ndabona gihamagaye alo ndakumva noneho noneho ndagiye ngo nkubwire ko zira nkende zigomba kurara zajya mvutse umupaka ejo mu gitondo zagezeyo sawa ubikore neza kandi gahunda igende gahunda igomba kugenda uko yateganyijwe nyine kwiteguye kandi bigomba gutegurwa neza hago yumena nyo gukina diru neza ibintu by'amafaranga ntukabikinemo hana amafaranga mwana sesa okay sawa urakoze cyane sawa umva meka kana mama nane saa urakifuza kumbeshya mama ntambwo nkumbeshya ubundi kubera icyo utakinyize meka urijijwa niki urijijwa niki mama ndabirambeye mbabarira umbwira ikintu kikurijije kandi ngo niyanjye ngira mama kwe ntiyatumye utanyize uko azongera gutuka mukuru wawe ntabyumve uri kumva nzakwirenza umva nkubwire buri munsi umbeshya buri munsi umbeshya none ngo akararira iyo ubonye ibi wakoze ubukozi bw'ibi bwawe nibwo butuma undira imbere mama rukuri ndagwinjiza ndakubwiye ngo windire imbere basi wanjye unyizera mbyuye nta mpuhwe nta mpuhwe nyigufitiye aho ugeze ubwo ujya kurara mu gasozi uri kumva nta mpuhwe namba nyigufitiye habe na zima uri kumva yaba mukuru wawe yagukuyeho amaboko yaba nanjye ngize nka mukuyeho amaboko ndatsibye neza neza gutya uri kumva ubwo rero kari kwiriza kugira ngo hagire umuntu uza hano atangira ati roza atonganyije umukobwa we umva nkubwire gira vuba vuba kinguka imbere hatagira n'umuntu usanga kari kwiriza hano ryari ryo kuririra mu nzu nta soni mwana wanjye ko nkureba ukanshisha ifaranga urirutishije kwiga uraruwe n'iraha ry'abagabo ubona amaherezo ari ayahe iteye kuntera agahinda